hanyuma ikitari ukwizera ni iki? Icya mbere ni uko kwibwira ko kwizera ari uburyo dufite bwo gukoresha Imana. Donc ikindi kitari ukwizera ubwo ni iki mu yandi magambo? Icya mbere ni ibinyoma, ni ukwishuka. Ni icyo nicyo cya mbere navuga ngo ni ukwishuka. Icya kabiri cyangwa se ni ukutamenya, reka mbyite gutyo. Kuko kwizera ni ukumenya. Yego. Eh, kwizera ni ukumenya. Kwizera si ibintu by'amarangamutima. Si ibintu niyumvamo. Hari igihe navuga ngo noneho ndumva nizeye. Kuko afite ibihe byiza yego. Akora n'ibimenyetso. Ubu ndumva nizeye kabisa. Ntago ari ibyo. Kwizera ahubwo ni ukuri uvuga ngo ndabizi neza. Mbyiyumvamo, ntanabyiyumvamo, ndabizi neza. Icya kabiri, kwizera ntigushingira kuri njye, gushingira ku Mana. Icyama tukamenya icyo. Kwizera ntabwo gushingira kuri njye ubyiyumvamo, kuri njye utabyiyumvamo, njye birimo cyane, kwizera gushingira ku Mana. Icya gatatu, kwizera sepam, inshozi magike, kwizera ni ukumenya, ni ukumenya neza Imana. Mu yandi magambo ni ukumenya neza Imana. Hanyuma Imana nyimenya binyuze he, binyuze mu ijambo ryayo n'ibyiringirwa. Kuko ni ukumenya neza ibyiringirwa udashidikanya. Yego. Mu bintu nzi neza, njyewe nzazuka. Ibyo ndabizi neza. Cyangwa se, ubwo tugwamaze gupfa birumvikana. Cyangwa se, nintazuka, Yesu azaza, duhinyuze loi physique, tuzamuke force de pesanteur, tuyisige, tujye kubana n'Imana. Ibyo ndabizi neza. Kubera iki? Nibyo Yesu yanyiringije. Ego njyewe senga cyo kimwe n'abandi bose ku isi duhuje icyifuzo ndabisubiramo ku isi duhuje icyifuzo cyo gutunga amafaranga urumva nange nizeye ko nzayagira ariko nana yatunze nta cyakirimo kandi kwizera kwanjye ntikuntunguye kwizera kwanjye ntikunte mvuge ngo ikise ntabwo kuntengushye kubera iki mu buzima bwo mwisi turwana nabwo bwo gushaka amafaranga niki iyo ntambara yose kese turwana nizeye neza ndumva nizera ku Imana ngiza muho mugisha nka yatunga ariko ni nta yatunga ntabwo Imana imbeshye sinzi bamva itandukaniro y'ibyo bintu byombi reka mvuge ibikomeye ngiye wesenga nashaka nkarongora nkizera kubyara nk'abandi yego nkizera kubyara nk'abandi kandi nta kosa afite Imana iduhuru bizaro yewe nimbuto zo munda iha abayizera sibyo ndetse nabantu ariko ntanabyaye ngiyewe ntagize ibyo ayo mahirwe ngo byare nibivuze ku Imana ibeshye kuko ntacyo yahamije nta byiringirwa bivuga yuko urongo wese agomba kubyara gusa ndabizi neza ku Imana itanga urubyaro ndabizi neza ko nabare barufite niwe yarubahaye ndayitegereje ngo izabime izamurwa urubyaro ariko nanarubonye ntabwo bivuze ko Imana yambeshye. Komeza ndaza kubaza ikintu. Urambaza ntacyo. Ndakubaza ndakurambaza. Mvuge ngo ikise. Turatuvuga ngo ngiye nzarama. Nzarama. Nibyo koko. Ariko ni napfa kuri 50. Ntabwo mvuze ngo Imana irambeshye. Ntabwo mvuze. Kuko icyo nshaka kuvuga ndashaka gutandukanya ibyo nagirira ikizere mu Mana ko yampa n'ibyiringirwa. Ibyiringirwa byo Imana bishyizeho indahiro ntibishobora guhinduka. Yego. Kandi umbajije nakubwira ngo bibonekera muri Kristo Yesu. Ntibitandukana n'ubuzima bw'umwuka. Ntibitandukana n'umuntu w'imbere. Naho ibindi mu isi birashoboka kandi bishoboka. Kuko isi ni kwiteye. Ese tubabazite. Wibuke iby'isi Imana ibikoresha mu buryo bubiri. Ni igikoresho kuri Satani nk'ikigusha. Ni n'igikoresho ku Mana nk'uburyo bwo kudutunganya. Ego. Icya kabiri. Nk'uko noze mbivuga, hari umuntu ugeze kuza kundeba ku rusengero, yari umudamu udafite, utaragize amahirwe yo kubona umwana, yaratinze, byaratinze. Noneho, yicara mu biro aho nari ndi, mbona arinjiye, aparitse imodoka, asanga mu biro. Nuko acyagera, turaganira. Mu bintu biro yambwiraga nafashe ijambo rimwe yakunda kugaruka ngo kubera iki njyewe none nko kumvikanisha ati Imana ikwiye kwihana kuko yarandenganije yarandenganije kandi akama fact siniyandaritse mu bwanjye siniyandaritse ubu koko Imana yabonye ari njyewe ari njyewe noneho numva buze gatungo tubwire ngo ngwino usaba imbabazi
numva buze gato gutibwire ngwino wature warahemutse eh habuze gato noneho akomeza kuvuga rwose ya bona kabisa ko yamuhemukiye arambira ati pastor tunono ravuga iki ati icyo mvuga ndagifite duhuje ikibazo ati nawe ati cyane ntumbone muri bibiri duhuje ikibazo wese cyawe nikiye kufita abana ntindagifite sinumva ukuntu ngiye umukozi w'Imana waje kureba ngendesha amaguru wo ufite imodoka simbyumva neza riba imodoka aparitse hariya vraiment kubera iki se wowe kubera icyo uyifite ngiye ntayifite nari muzi ubu ngiye undeba ndakodesha kubera iki ngiye w'Imana yemera ko nkodesha wo ufite inzu kubera iki kwere ati pastor ibyo birasanzwe nuko bifite bisanzwe se gute ni kubera iki ngenda mubwira uharye wize hehe ariko mana yanjye kubera iki wize hari yasengiye ntarahize kubera iki aho naganaganiye muri iyi si uzarebe dushidikanya ku mana tukayibaza kubera iki kubera ibyo tudatunze ariko nta na rimwe turibaza ngo why me lord kubera ibyo dufite abandi badafite muri iyi si kuko icyaha cyaje kubera kwica cyazanye ibibi igihumbi icyaha cyazanye ibibi bitagira izina bamwe tubura ubyaro nta cyaha twakoze abandi tugatinda kurubona nta mujye kuri tutarishinje n'ikibi abandi bakabona amafaranga twebwe tukayabura abandi bagashaka twe tukabura urugo abandi ibyo mwisi tubura dukenye mu ruhuri ntidushaka kwemera iyo principe kuko ibyo nicyo bita inkomoko n'ingaruka z'icyaha yego imana ntitubura kuyibona muri ibyo tunyuramo mu buzima bwa buri munsi ariko tugomba kumenya ngo hari ibyiringirwa bidashidihinduka twahawe muri Kristo Yesu ari nacyo biritubwira ngo kwizera n'ukubimenya neza udashidikanya mbasa none tugatangira kuyibaho muri iki gihe hanyuma ndagira ngo tugende gatoya kugira ngo tuze kubonaho dusoreza tuzakomeza ubutaha bitworohere ndagira ngo duse n'abagaruka gatoya niba mbyumvise neza hari ibintu bisanzwe byo muri ubu buzima ariko bidakwiye kubibyiringirwa habe na bose ababyizeye bose ntibategetswe kubibona nta nubwo kutabibona bigaragara kutizerwa kw'Imana habe na bose ubwo aricyo bivuga ariko hari ibindi ababyiringiye byanze bikunze Imana yirahiriye ko bazabibona yego aho rero niho ngira ngo use nusogongeza gatoya reka nguhe urugero dutandukanye cyakora n'ikindi kintu niba njye w'Imana yaje ikambwira ati senga nzaguha miliyoni z'amadolari ibyo ni ngombwa nitanga urugero kuri njye urumva nawe urabyumva ko ari sawa ninjye kuri nawe ndagutanga urugero nzaguha miliyoni z'amadolari ibyo niho bitanduka biratandukanye nicaye ku ijambo ry'Imana ni Imana yanyiringije kuko yavuganye nanjye turi kujyana ibyo bibaye ibyiringirwa kuko yo ntibasha kubeshya yego nibari cyo gukundira rega aho niho nagombaga kugana ingora nihari ese niyo yavuze ese koko niyo yavuze ariko niba ariko kariyo izo miliyoni z'amadolari zigiye mu byiringirwa kuri nge apana kuri ino se kuko ntiyavuganye nawe yego ariko niba senga ngize icyifuzo cya miliyoni y'amadolari manu za miliyoni y'amadolari ibyo si ibyiringirwa bigitwa icyifuzo imana yayama cyangwa ntiyame ntabwo rero urwo ari urubanza biratandukanye cyane ndibaza ko bitandukanye rero icyo umuntu yakagombye kumenya ni ese koko imana yabivuganye nanjye wambaye atese nabimenyane ni iki Imana yavuze mu kanwa ka Mose iravuga ngo ni iki cyatubwira ko umuntu ari umunyakuri ni kimwe cyonyine umuntu uko ibyahantu bizasohora cyane nta kindi cyakubwira ngo ibi ni ukuri si ukuri mvanaho ibyo kuvuga ngo sinizeye mvanaho n'ubundi ntabwo yaravuze ngo nubwo twe tutizera iyo niyo kwizera ntabwo rero ikorera ni nacyo twishuka ntabwo Imana ikorera ku kwizera kwanjye ntabwo iri fact ntabwo iri turu yo kubikora ntabwo Imana igendera ku kwizera kwanjye gusa uko yampaye nizera nge gutuma indemera voilà yego ntabwo yakumpera ubusa gusa ariko wimbwira wowe Imana yibwiye ubwayo ntayisabye ikambwira ati senga uzaba umumiliyoneri urumva ntabiyisabye ikabyibwira ikabimbwira hanyuma yajya kubisohoza igashaka gushingira kuri nge ntabwo ari byo
kuko yabimbwiye ntabizi ibimbwira ntabisabye irabinyiziringiza niyo kwizerwa ibizabisohoza rero wivuga ngo ubwo bitabaye ngo uje kushyiraho nge w'ibintu oya oya hari umuntu uvuga ngo umwaka utanka iki gihe ngo Imana iravuze ngo bizagenda gutyo bitaba ngo buriya ntiwizeye waravangiwa ahubwo nize kukubwira umuntu waje kumbwira atari ko se pastor buri Imana yakubwira ikintu ariyo hanyuma ntikibe oya nibishoboka atoya kandi ariyo atoya ariyo ariyo ntibi ntikibe ntibishoboka ndambwira ntese kwera kibida ameze kwera kibida shoboka kwera katari Imana yaba yavuze oya pastor ibyo byihorere niyo noneho niyo se gute mwarahuye mu maso gutya wabimenyeye mu bantu abantu nyine nabantu nta kindi cyambira ko ariyo kuko yo isohoze kivuze iyo irarema iyo ishoboye kubikora mu buryo bw'ubumana nyine ishoboye gukora ibyivuga ibyivuga si nkatwe yego wijya rero ngo justify umuhanuzi nibyo mporamo buri gihe umuntu akaza ngo Imana yaravuze ibimvuga nibyo nabonye Imana yavuze ngo nibishoboka ko ngo uzigera ngo ubyarira muri iyi nzu warangiza ukahabyarira ukajya ku justify wa muhanuzi ntago ari byo yaravangiwe urumva Imana yavuze ngo ntago bishoboka ngo ugikora aka kazi umuntu uzigera utera imbere warangiza ukabona birakunze ngo buri wowe ugashaka ku justify umuhanuzi oya erega no kuvangirwa biri normal ntanubwo bivuze ko umuhanuzi atari ukuri oya yaravangiwe gusa kuri icyo gusa nta gitangaza kirimo ngo uriya mwana ndabivuze ngo ntago azapfa yarangiza agapfa ngo iramucyuye oya oya vangirwa neza iramucyose twese nitukuzacyurwa Nacyo insinzi bonyumva icyo ashaka kuvuga. Duhora dujustifye Imana n'abahanuzi. Nkaho Imana atari Imana. Hari n'igihe n'Imana dushaka kwijustifye. Umuntu agashaka kumvikanisha impamvu Imana itakoze ibyo. Exactement. Tukayibera abavoka voilà. Tukayisobanura abavoka kugira ngo urabona byorohe kuva muri icyo gihe muri iyo situation. Kandi byari byoroshye. Ngiye naravangiwe. Biroroshye. Buranahagariye yavuze. Ibyo ntibyoroshye kweri. Cyane. Kuko yivuzeyo irabisohoza. Rero itandukana byo ndi warumbwiye. Ibyo wizeye mu mana kuko tuyizeyemo byose ntacyo dufite tutahawe nayo wakagombye kumenya ko koko ukakumana icyizere kwizabiguha muri ubuzima niko bimera nibitaba izaguha ibindi kubera icyaho mbivuga haracyari mu option imana izibinkwiriye cyangwa se izibyo nkeneye kuruta ibyo nshaka ego ishobora kuba ko mu miliyoneri atari kimpitiyemo atari kinshakaho kuko itigeze rero binama isezeranyo yabima cyangwa ntibime ariko ibyiringirwa byo aribyo navuze a b c d ntakabuza byo tuzabibona wibuke impere cyambere n'ubugingo buhoraho ibi byo ndabizi ntushidikanyaho ntitubishidikanya umwizera wese nazacirwa witeka afite ubugingo buhoraho icyo nicyo cyambere mu byiringirwa dufite yego icyakabiri nuko muri Kristo Yesu dufite kuba ibyaremwe bishya ibyo ni ibyiringirwa bidahinduka rero unyumve nta wumbujije kwizera Imana ubwo yaratubuje ngo tukagira icyo twiganyira ahubwo icyo dukeneye kimenywe nayo nicyo ushaka biyibwire pe hanyuma yisigire room yo kuba Imana yo kuba Imana no kuvuga iki imikumenyere bigukwiriye sibyo inosa nibwira ati Imana ugomba kunyubakira inzu bitarenze iki gihe yigenere irekere ikumenyere bigukwiriye kuba wasabye inzu si cyaha kuba wifuza umugabo si cyaha kubisaba kwiguha umwana birakwiriye ishuri igihumbi kubuyifuza ko iguha akazi sikosa yewe nabira bose ubona abantu batunze nibiyitanga ariko yisigire room yo kuba Imana Imana no kuvuga iki yo gukora ibyo ishaka turi nk'ibibumba no muntu kizayo itujyana ishaka yego yakoresha umubabaro cyangwa ibyishimo ngo dutunganye iki keneye ibyo byose birabitwereka ko ariko bimera urugero rwiza ni Yesu ngira ngo nawe igihe yasengaga yenda kujya ku musaraba yarafite option yarafite option yo kuvuga ngo iki gikombe kindenge ariko agera kuri option yo kuvuga ngo nibibe uko ashaka hari uko ndi kwifuza muri njye ariko ntibibe ibi uko nshaka hanyuma rero ndagira ngo dutange message kuri ngira ngo iki kirakomeye tuzakigarukaho kubera iyihe mpamvu hari igihe umuntu Imana imuha message ku kintu cye bwite kimureba akagihindura ibyiringiro rusange niyo makosa gusa kigahinduka ubutumwa hamwe umuntu abwira abantu akabahagarika mu rusengero mugahagarara mwese mwezamura amaboko mukayazamura mu byizere mukabyizera ntabwo nzi niba kwizera kuba kumeze nka niya ATM nyine mu byizere mugakora geste yo kubyizera
mugatera intambwe yo kubyizera ntacyo bitwaye nta nubwo tubinenze byose wenda harimo ibizima ariko se kandi bibikwiye guhinduka ubutumwa ku buryo umuntu iyo message yageze ku muntu kugitiki birashoboka ko ari Imana yabikubwiye bikanabo ariko se bibikwiye guhinduka ubutumwa bubwirwa amahanga abantu bose aha niyo mpamvu ubutumwa mu byukuri ari ukubwiriza ibyiringirwa kuko byo ntibihinduka naho ibindi byose birahindagurika kuba ngiyewe Imana yampaye amafaranga yanzamuye yanjyanye muri Amerika reka tubyoroshye hari abantu bitwa motivation speakers ujye babona bakaza kutumotiva bakatubwira urabona Jack Ma bakagira n'amagambo meza y'ubuhanga quotes zo kukumotiva ntago ari bibi ngiye ariko iyo mbibona mba mbona ngo uriya muntu yaje guhura n'undi muntu Imana yateguriye kuba nkuriya yenda n'umwe cyangwa babiri ntago baraho bose ariko bimeze jamais urumva nawe rero niba unavuze ibyo Imana yagukoreye nk'ubuhamya no kugira ngo undi umeze nkawe undi Imana ikeneye gukoresha nka umwe cyangwa babiri mu rusengero yakire ibyo ibyo si ibyiringirwa bya bose hari ibyiringirwa bya twese nuko umwizera afite ubugingo buhoraho ibyo ni ibyacu twese urabona niba ukiye kuhindura ko Imana yaguhaye urubyaruka cyangwa umugabo hari undi wari ufite 200 yabuze yagowe no guhitamo urumva ariko ati ngiye nakwije nagiye 5e primaire secondaire fite abagabo 80 bantereta byasabye ubwo kwinginga Imana ngo mpitira mu umwe hari undi ukwije 30 utarabona umubwira ngo wiriwe bahure muri bisi amwake nimero urumva rero nuzana ubwo butumwa ngo butwumvishemo Imana biragora uwo ngo ntazigera yumva Imana kuko we nta na rimwe yagowe n'abagabo ahubwo yagowe no guhitamo uranyumva nushaka kumvikanisha Imana byo ninya mbona inzara yatwishe tukabihindura ubutumwa ngo inzara yaraturiye ngo ibiryo harundo kugira ariko se uriya muntu afite ikibazo cy'inzara kweri nibi naho we yakuze mbagano wawe ndi ngo bamufukamisha ku kuri chapati ngo bakamukubita pe France ngo ngiye pe France zarankubiswe shahu ngo papira muri akazaga ngo yanteraga amandazi urumva uretse ko harimo gukabya ariko utarigeze agira ikibazo cyo kuburara ngo agira ikibazo cy'ibiryo wimubwira Imana ahubwo arabona uri umutindi arabona ufite ikibazo cy'inzara yakugeze mu bwonko ariko twese dufite icyo dusangiye twese dusangiye kamere y'icyaha twese dusangiye kwifuza Imana twese turemanye icyobo cyo gukenera Imana ari uri mu ndege ari uri nuri kwiga iyo ibyo byiringirwa rero ntibirobanura ibyo byiringirwa biraturinganiza twese ibyo byiringirwa dusanga twese tubyibonamo yego niyo mpamvu rega n'ubutumwa bwacu budafite imbaraga bwahindutse ubuhamya personnel dushaka guhindura ukuri ku butumwa bwiza sibyo Yesu ni Yesu w'abakire ni Yesu w'abakene ni Yesu w'abeza ni Yesu w'ababi ni Yesu w'abize ni Yesu w'abatarize mbega ni Yesu w'akarema w'akiremwa muntu yego nibaza ko ari impamvu ntindaha ndabizi neza ko ari ubutumwa uzabibona muri comment hariya hepfo impamvu mbivuga ibi ni iyi no kubera ko iyo Yesu ahindutse dukwiye kumuvuga nk'uwo umuntu akeneye afite byose cyangwa adafite byose exactly kubera ko nitumumaterializa tukamumaterializa aranashira kuko ikintu materiel kigira date de kikagira na expiration nitumushyira rero mu bintu biradusaba kumuha n'igihe cyo kurangira mu muntu reka nguhe urugero rumwe narimo nigisha ndibaza ari muri Kankigara hari giterane biza ntanabiteguye ndavuga ariko nitugeraho tukabwiriza Yesu utangavize harya ubwo nayiguha ukajya muri Amerika ningusanga nzakubwira iki azakujyana he ngewe ningusanga nzakubwira iki ko destination wagira ngo aho twaganaga ni muri Amerika ningerayo nzakubwira iki ese abari muri Amerika bo tubabwire Yesu barumva iki baza muri Afrika mu mwijima ntabwo nicyo ushaka kuvuga si ukuvuga ko uhanuye visa agize nabi sinuko ibyo bintu Imana itabita oya ntabwo ari cyo mvuze ariko wibihindura message voilà ibyo ni ibintu byawe wowe inosa nange senga ariko si ubutumwa ntabwo amafaranga n'amazu ari ubutumwa oya ntabwo gushaka no kudashaka ari ubutumwa ni imigisha ahubwo ishobora kubonekera muri bwa butumwa nibyo Imana igidukorera kandi bikoresha mu buryo bwose rega ibikoresha biduha ngo tuyishimire ikana bikoresha idutunganye tugerageza ngo dukunde dusenaye ntitwamenya rero icyo dushaka hari nubwo babikorera yibona mbere yawe bisengera ariko uzi kubona ubwo buryo Imana yashyizeho bwo kubibona nkubwo ngubwo uwo mudamu
urakoze cyane muri kwa kwizera tuvuga tuzavuga no kwizera twebwe uburyo twahakanye imana tubyita kwizera wala ugasanga mu byukuri urimo urahakana imana cyangwa urimo urarwanya imana wewe wabyise kwizera urabona ntabwo bivuze ko kuba hari abantu imana yahaye miliyoni bayatoye yahaye za miliyoni bazitoye cyangwa muri roto iyo ariyo nzira dukwiye kuvuga ngo nanjye imana izayampa no normaluma imana ishobora gukoresha inzira imwe kandi tubyibuke yumwe mu bihumbi muri za miliyoni ubuzima busanzwe imana ubwayo twizera niyo yashizeho ngo udakora ntakarye yego ndabivuga ngo iki ariko imana ngira ngo birumvikana Yosua yahagaritse izuba ariko wibuke guhagarike gushaka kwizuba rirasa ntirirenge n'uguhakana imana wala sinzi babyumvikana shaka kuvuga ko ariko niba ubuzima ubushiftinze ukavuga ngo nzajya mpagarika izuba uri muri hakana imana ni ikintu cyabaye rimwe kubera impamvu utumye mbona impamvu ikindi kisho tuziga nyuma yo kwiga kwizera tuziga impamvu imana ikora ibitangaza ese doctrine bitangaza ni iki bibiri itwere iki bitangaza ni iki ubwabyo ni rya imana ikora ibitangaza ese ni iki gitera imana gukora ibitangaza rero ndashaka kuvuga iki hari giye twebwe dushaka ibitangaza tukaba turimo duhakana ihame ry'ubuzima imana yashizeho rero ibyo ntabwo bizashoboka akubizashoboka niyo mpamvu mu byukuri tugomba gukura mu kumenya cyane ko bibiri ivuga ku bubasha bw'Imana n'ubuhangange bwayo bugaragara buri mu bitagaragara byayo ndeke dusoze yego ariko tanga message ya nyuma basi Imana ibampera umugisha na uwinde witekerezeho kukwizera icyifuzo gitandukanye n'ibyiringirwa Imana izagisubiza humura komeza uyizere izasubiza ibyo bikuzuye Imana niyo yabigushizemo biratubwira mu ba Filipi 2 murongo wa 13 ngo nidutera gushaka no gukora ibyishaka nidushyiramo ibyo byifuzo nigushyiramo kuyishaka humuri zabikora ariko cyane shyira imbaraga mu kumenya ibyiringirwa kuko byo ntibihinduka nibyo bizasohora wicike intege komeza usenge Imana niyo kwizerwa izabikora icyakabiri komeza naho ubwa witekereza ku byo wizera tekereza ku kwizera ufite bizagufasha mu izina rya Yesu amen Imani bahumugisha tuzasubira ubutaha dukomeza.